Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, dushimiye Imana muri iki gitondo, n'ubuntu Imana yatugiriye n'ineza y'Imana ku buzima bwacu, Imana iri kumwe nawe, Imana iri kumwe nanjye, mureke dufatanye dushima Imana, mbashimiye uburyo mubana natwe umunsi ku wundi, mbashimiye uburyo mudukurikirana, mbashimiye uburyo mutugira inama, Imana ibahe umugisha, kandi ni ukuri ndabizi ko utayobye, ndabizi ko inzira wakurikiye ari iy'ukuri, ndabizi yuko ubuzima bwawe wabuhariye, wabushyize muri Kristo Yesu, ndabizi yuko imibereho yawe iri muri Kristo Yesu, shima Imana, vuga ineza y'Imana, uburyo mubana natwe ni ukuri, uburyo mudukunda natwe turabakunda, kandi Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, Imana yo mu ijuru ibiteho, uyu mwaka wa 2026 mukomeze mubone neza y'Imana, mukomeze mubone ibintu bihinduka mu buzima bwanyu, mubone impinduka, mubone imirimo y'Imana ikoreka mu buzima bwanyu. Ndabashimiye rero aho mwese aho muherereye, abari muri Canada, abari muri Australia, abari muri Amerika, abari mu Rwanda, Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza, Data wo mu ijuru abahe umugisha, mbashima uburyo mubana natwe, musharinga ijambo ry'Imana, mufatanya natwe ivugabutumwa, muri sharinga, ndetse nawe utarakora subscribe uyikore kugira ngo bijye bikorohera kubona ijambo ry'Imana byihuse, ukore kuri kariya kazogera, kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ijambo ry'Imana rikugereho mu buryo bwiza, ikiganiro cyose dusohoye ubashe kukibona. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Reka dushime Imana. Mana, mu izina rya Yesu ndagushimiye muri iki gitondo, ni igitondo cyiza cy'umugisha, ni igitondo cyiza cy'amahoro. Girira neza uyu mwene data, girira neza uyu mumama, girira neza uyu musore, girira neza uyu mukobwa. Ubwiza bwawe bumurasire, ubwiza bwawe n'icyubahiro bimubeho, mu izina rya Yesu Kristo. Mpagaritse imbaraga zose zarwanya uyu mubyeyi, mpagaritse imbaraga zose zarwanya uyu mugabo, mpagaritse imbaraga zose zarwanya uyu mukobwa, mpagaritse imbaraga zose zarwanya uyu musore, katika jina la Yesu. Reka babone imiryango ibakingukira y'imigisha, reka babone ubwiza bwawe, reka babone haleluya, umugisha wawe ubomeho, umugisha wawe ubabeho, mu izina rya Yesu. Ibyari byanze bikunde, haleluya, babone ineza yawe, babone inzira nziza ku buzima bwabo, mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze kuri kumwe nabo, urakoze kubikoze, urakoze ko babonye inzira bagiye gucamo, ahatari inzira habonetse inzira, ahatari ubushobozi bubonetse, ahatari amahirwe abonetse, ahatari umugisha uhabonetse, urakoze ku buzima bwabo, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Hari ijambo dusanga muri Zaburi, Zaburi yahimbiwe Dawidi, n'ibice 32 n'umurongo w'8, haravuga ngo nzakwigisha nkwereke inzira unyuramo, nzakugira inama, ijisho ryanjye rizakugumaho, amen. Haleluya, haleluya. Mwakire neza ijambo ry'Imana, ni ijambo rikiza ry'umunsi. Hari ijambo rivuze ngo nzakwigisha, ngo nkwereke inzira unyuramo, ngo nzakugira inama, kandi ngo ijisho ryanjye rizakugumaho. Imana ishimwe. Iri ni ijambo ry'Imana. Dawidi ari mu bibazo, Dawidi ari mu ntambara, ntabwo yari wenyine. Dawidi ari mu ishyamba, bene se baramwanze, imiryango yaramuvuyeho, ariko ntabwo yari wenyine, yari ari kumwe n'Imana. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana yavuze ngo nzakwigisha. Imana ishimwe. Abantu dukeneye kwigishwa, abantu dukeneye kwigishwa, abantu dukeneye ubumenyi, abantu dukeneye guhugurwa. Ijambo ry'Imana ngo nzakwigisha, ngo nkwereke inzira unyuramo. Imana igiye kukwigisha uri mu nzozi, igiye kukwigisha uriho ugenda, igiye kukwigisha uriho uri kumwe n'abawe.
ijambo ry'Imana ngo nzakwigisha ngo nkwereke inzira unyuramo. Imana igiye kukwereka inzira unyuramo. Hari inzira wanyuraga zitari zifashije, hari inzira wabonaga ntazihari, ariko Imana igiye kukwereka inzira unyuramo. Imana igiye kukwereka inzira unyuramo kugira ngo ubone imibereho, ubone amafaranga, ubone ubuzima bwiza. Imana igiye kukwereka inzira. Imana ishimwe, haleluya. Ngo nzakugira inama. Arega abantu bakugira inama bakakuyobya, abantu bakugira inama zitari zo, ariko iyo Imana yakugiriye inama ugera kure. Iyo Imana yakugiriye inama ibi bintu birahinduka. Iyo Imana yakugiriye inama, haleluya, ubuzima buba bwiza. Reka Imana uyemerere ikwereke inzira unyuramo, ikugira inama, nibwo ibyawe bizagerwaho, nibwo ibyawe bizasohozwa. Imana ishimwe. Ngo kandi n'ijisho ryayo ngo rizakubaho. Ijisho ry'Imana rikubeho mu izina rya Yesu. Ijisho ry'Imana ribe ku buzima bwawe, ijisho ry'Imana ribe ku muryango wawe, ijisho ry'Imana ribe ku bana bawe, ijisho ry'Imana ribe ku kazi kawe, ijisho ry'Imana ribe mu buzima bwawe. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Urakoze ko ijisho ryayo riri ku buzima bwawe. Amen.